Running for Grace ni inkuru yakinwemo filime ikaba ivuga ko abana babiri bakundanye bombi ari imfubyi. Ni urukundo rwarwanyijwe n'umuryango w'umukobwa kuko bari bakize cyane kandi umuhungu ntacyo yibereyeho. Inkuru itangirira aho tuganirizwa n'umuntu atubwira ko ku kirwa cya Hawaii ubwo bari bagiye kwinjira mu kindi kinyejana hari abaturage bari baturutse mu gihugu cy'Ubuyapani bazanywe n'umuhengeri w'amazi ndetse bisanga kuri icyo kirwa. Gusa nanone abo bantu bari bahaje bari bameze nk'abacakara kuko bakoraga mu mirima y'ikawa ariko baza bazanye icyorezo. Kuri iki kirwa mu gihumbi kimwe magana cyenda na cumi n'icyenda haje icyorezo bise izina rya Spanish flu ndetse wasangaga abo bayapani bakizanye ari bo cyagiye cyica kurusha abandi. Uyu mugore uvuga inkuru avuga ko hano ku isi buri muntu agira ubuzima bumwe waba umari useka cyangwa ubabaye. Aho kuri icyo kirwa cya Hawaii bigaragara ko harimo akandi karwa ndetse kakaba agace gakunda kweramo ikawa cyane. Aha rero abayapani bahazaga kugira ngo babone uko babaho ubuzima bushya. Aha tuhabona umwana waje gusigara ari imfubyi nyuma y'uko mama we wari usigaye yishwe n'icyo cyorezo. Ni umwana wabyawe n'umuyapani ndetse se akaba umunyamerika. Ibi byari nka kirazira kumva ko hari umwana wavutse ku muyapani n'umunyamerika. Uyu mwana rero mbere y'uko nyina apfa yahoraga amuhishe mu nzu ngo hatazagira umumenya. Abayapani iyo babimenyaga babifataga nk'umwako. Uyu mwana nta n'umwe wari uzi kwabaho. Icyo cyorezo uwo cyafataga byarangiraga apfuye ndetse ntawe cyarebaga ngo kigire impuhwe. Waba ukuze, waba muto, umukene cyangwa umukire bose cyaratwaraga. Kuri icyo kirwa hari umugabo w'umukire Danielson wari ufite inganda zitunganya ikawa ndetse afite imirima myinshi y'ikawa. Nyuma umugore we apfuye azize icyorezo byaramuhinduye cyane yumva kubyakira ntibiri hafi. Uyu mugabo yari afite umwana w'umukobwa Grace ndetse atangira kumuha hafi cyane mu buryo bwo kumurinda. Joseph cyangwa Joe amaze kubona nyina apfuye yishwe n'icyorezo yatangiye kujya hanze dore ko bwari ubwa mbere ahageze kuko nyina atajyaga amwemerera. Uyu mwana yatangiye kwirira ku myaka ye mito cyane kuko yarasigaye ari imfubyi ntawe umwitayeho kuko nta n'umuntu wari uzi kwabaho. Abayapani bamaze kumenya aho uyu mwana akomoka batangiye kumwanga bamufata nk'umuvumo. Yaje gusonza abona ko nta muntu yasaba ibyo kurya ngo abimuhe niko gushaka uko yabibona. Yegera aho bari barimo bateka maze abacunga ku jisho ibi byo kurya aririra. Umusaza yari yibye yaramukubise cyane kuko nta mafaranga yari afite ngo yishyure. Uwo mwana yatabawe n'umugabo w'umuzungu wari uje muri ako gace maze amwishyura ibyo yari ariye maze Joe ariruka. Uwo mugabo yari umuganga ndetse aje kuri icyo kirwa kwita ku bantu bari amaze kuzahazwa n'icyorezo. Joe kubera yari amaze kwibonera umugiraneza yatangiye kujya agenda kuri uwo mugabo w'umuzungu. Uwo mugabo nawe yaramubaniye maze batangira kujya bagendana ahantu hose agiye kuvura. Nyuma y'imyaka itari mike Joe yaje gukura maze avamo umusore mwiza ndetse umusore mwiza cyane. Yari umusore watojwe kwiruka cyane ku buryo yageraga ahantu bamutumye mu gihe gito cyane. Kuri iki kirwa byari bigoye kuhabona imodoka cyangwa ikindi kinyabiziga gitwara abantu aho bajya. Joe rero ukuguru kwe kwakoraga neza cyane ntibimurushye kugera aho bamutumye. Yaje gukurana na muganga ndetse akamwifashisha amutuma ku barwayi be. Grace rero wakuriye mu nzu adasohoka kubwo umutekano we yahoraga abona umusore Joe arimo yiruka asigana n'amafarashi. Ibyo byose yabaga bireba mu idirishya. Wabonaga amwishimiye cyane ariko batarabonana. Rimwe Grace yaje kuvunika ukuguru maze bamutumaho umuganga kuza kureba umukobwa wa Danielson. Baje kureba muganga basanga ntawe uhari maze Joe ababwira ko yabafasha iby'ibanze ubundi muganga akaza kuza akomerezaho. Kandi koko Joe hari byinshi yari amaze kumenya kubera imyaka itari mike yari amaranye na muganga amubona avura. Joe agezeyo yakoze uko ashoboye ariko papa Grace yari yamupinze cyane. Kubera uburinzi bwa Grace rero ntibabonye uko bavugana kandi babonaga bombi barebana nk'abishimanye. Joe ageze mu rugo yabwiye muganga uko byagenze nuko muganga amubwira nabi cyane. Yamubwiye ko ibyo yakoze atari byo kubera ko hari byinshi yari ataramenye. Ikindi kandi ku mukire Danielson yabonye ko nta mivurire ya Joe maze atumaho undi muganga mushya uzajya uvura. Mu gitondo kare cyane muganga Lawrence hamwe na Joe baramukiye kwa Danielson kureba uko Grace ameze. Muganga yasanze umukobwa ari koroherwa maze muganga ashimira Joe kubw'akazi keza yakoze.
Muganga abajije umukobwa niba hari ahandi ababara. Grace yavuze ko ababara mu nda, maze muganga aha rugari John ngo amupime. John na Grace wabonaga badashaka kurekera kurebana. John yari yarobye cyane ariko muganga yabibonye. Bamaze kuvaho, muganga yamye John kutazongera kureba umukobwa Grace nk'uko yabikoze. Bageze mu rugo, muganga yamuhaye imiti atwara kwa Grace ndetse yavuye akamusanga hagiye kuvurira. Joe ari mu nzira yahuye na muganga mushya Danielson yari yatumyeho. Joe ageze kwa Grace, Danielson yamusabye gusubira aho avuye kuko atakibakeneye ngo avure umukobwa wawe cyangwa undi mukozi wiwe. Grace ibyo byose yarabibonaga ukuntu wasubiza inyuma Joe. Joe ari marenga ari nako asubiza amaso inyuma ngo arebe uko yabona Grace. Niko guhita kubitana amaso na Grace nawe arimo amurembuza ngo ace inyuma ku idirishya bahure. Bamaze guhura bose bari bafite isoni gusa ntibatindanye kubera gutinya Danielson. Grace baje kumureba ngo ajye kuvurwa nuko Joe amuhereza imiti yarazanye maze barasezerana. Hashize iminsi papa Grace Danielson umukire kuri iki kirwa, banki yaje kumwandikira imusaba kwishyura imyenda yose yari afite cyangwa yatinda bakagurisha imitungo ye. Yumvise abuze icyo akora kandi imitungo yose yari amaze kuyandika ku mukobwa we. Yatangiye gutongana na nyina bapfa amakosa bombi bakoze kubera gukunda ibintu bituma bajyamo imyenda. Uwo muganga mushya Reyes yatangiye kwiyegereza Grace ndetse amuha impano yari yamuzaniye. Muganga Reyes yatangiye kuzenguruka karitsiye niko guhura nanone na Joe bazengurukana umujyi. Reyes yatangiye kumujyana aho agiye hose ndetse na Joe yarabishakaga kugira ngo agire bimwe yiga. Gusa ariko umukire Danielson abibonye yihanije Reyes amubwira ko adakeneye umusore maze guhera ubwo baratandukana. Nubwo Danielson yifuzaga uwo muganga Reyes nta kinyabupfura yagiraga mu bintu bye yakoraga. Yafataga itabi arimo avura umurwayi cyangwa ari kunywa inzoga. Ibintu byo kuvura ntibyari ibintu bye kuko benshi babipfiragamo. Umuganga wabanaga na Joe yageze aho yifuza kwiyandikaho Joe ngo abe umwana we. Gusa byari bigoranye ko bakomezaga kumunaniza. Joe mukuru amaze kuyamenya agahinda karamwishe yirukira ahantu ku musozi yakundaga kujya iyo yabaga yababaye. Umukire Danielson amaze kubona ko imyenda atazayishyura vuba niko gutangira kumvisha umukobwa wabo ko muganga Reyes yamukunze kandi bashyingiranwa. Ibi babikoze kugira ngo Grace ashyingiranwe na muganga kuko yari umukire ubundi azabafashe kwishyura imyenda. Grace umujinya waramwishe nyuma yo kumva ibyo se na nyirakuru bamukeneyeho ari ukubakemurira ibibazo gusa. Ikirenzeho uyu muganga yarakuze cyane ari umusaza. John nyuma nawe yatangiye kujya ajya kureba Grace kuko yari amaze kumukunda dore ko byageraga hakabura amahoro kubera kutamubona. Grace yahaye amakuru Joe ko agiye gushyingiranwa na muganga kandi mu minsi mike. Grace yararize kubera ko iwabo batari bitaye ku byishimo bye cyangwa icyo yifuza. Joe yaramuhumurije ariko ntacyo yari afite gukora. Bukeye muganga Reyes yazanye n'umukobwa we mu rugo kwa Danielson. Uyu mukobwa wa muganga yarakuze cyane kuko nawe yarutaga Grace. Uyu muganga yasabye umuryango w'umukobwa ko bakwihutisha gahunda agashyingiranwa n'umukobwa wabo. Joe yagejeje inkuru kuri muganga wamuriraga amubwira ko bagiye kumutwara umukobwa yari amaze gukunda kandi nta mafaranga wagira ngo atware umukobwa. Muganga Doc yamubwiye kudacika intege cyangwa ave ku mukunzi we kuko niba umukobwa azaba uwe nta kabuza azaba we nta gihindutse. Ubara inkuru yongera kutubwira ko rimwe mu mwaka kuri iki kirwa ikirunga cyajyaga kizamura imyotsi ikirwa yakwiriye ahantu hose. Uwo munsi muganga na Joe babaga bafite akazi kenshi bagiye kuvura. Uko amasaha yagendaga akura umwotsi nawe wagendaga gushira. Umukire Danielson ubwo yerekeje kuri gari ya moshi maze ari mu nzira akagari ke kagira ikibazo karapfa. Aho yarahagaze yaparitse nabi maze arimo akurura ipine yaranyiragwa mu muhanga maze agwa nabi yangirika umutwe. Muganga Doc na Joe bahageze kare ndetse babwira na muganga Reyes kuhagera vuba bakamutwara. Bageze mu rugo muganga Doc yabasabye ko bamubaga mu mutwe bagahagarika amaraso yararimo kuviramo imbere mu mutwe. Gusa kubera kwa Danielson bari bamaze kubaca amazi bashaka muganga Reyes ahubwo basaba muganga Reyes kumwitaho. Ntihashize umwanya munini umukire barapfuye
azize kuvurwa nabi na muganga udafite ubushobozi buhagije bwo kuvura. Grace amaze kuyibona yahise yirukira hanze asatira Joe amugwamo amubwira ko sapfuye. Joe yaramuhumije kubera ko ntacyo yari afite kumukorera. Abari mu nzu bose barasohotse basanga Joe na Grace barahoberanye. Umujinya warabishe batangira gutuka Joe bamubwira amagambo mabi cyane amusesereza. Gusa Joe na Grace banze kurekurana kuko Grace yumvaga nta handi yagana ariko nyirakuru ari we nyina wa se amubera ibamba ndetse ahita asaba muganga Grace kuba yakihutisha ubukwe n'ubwo umuhungu wapfuye. Ariko ibi byose byari kugira ngo bicyure imyenda vuba banki itarateza ibyabo. Grace yagiye ku ruhande na mukobwa we maze asaba umukobwa we ko yamufasha gucunga Grace. Abo bombi bari bafite imipangu yabo yo kuba batwara imitungo y'uwo muryango. Muganga Doc na Joe baritaye bagenda baganira mu nzira ndetse agahinda ari kose kuri Joe kubera umukobwa yikundiye asize ari mu gahinda ndetse akibuka amagambo mabi yabwiwe na nyirakuru wa Grace. Muganga amugiriye inama yo kudacika intege nyuma yo kubona ko na Grace amukunda kandi ariwe muntu asigaranye wenyine wo kumuhumuriza. Icyo agomba gukora ari ukugerageza uko ashoboye ntabure Grace. Bakomeje kuganira maze muganga amubwira inkuru nziza yuko atazongera kwisuzugura cyangwa kubabara kuko hari hasigaye iminsi mike ubundi Joe akaba umwana we mu mategeko. Joe yari amaze kurambirwa ibintu byo kwitwa ikinyendaro kuko byatuma agasuzugurwa. Hashize akanya muganga Race mu modoka ye atashye yababonye mu nzira maze yongera umuvuduko yerekeza aho Joe ahagaze. Nuko muganga yitangira umuhungu we aragongwa. Aha muganga yahasize ubuzima maze Race yegera Joe. Niko gusaba Joe ko bibaye byiza nawe yahunga akaba muri uwo mujyi akamuha umwanya agashaka Grace. Bukeye Joe yagiye gusezera umurambo wa muganga. Avuyeyo yahise ajya gufata ibye ngo ave muri uwo mujyi nk'uko bari bamwihanije. Aho Grace yari ari ntiyaratekanye. Ukomeza avuga inkuru atubwira ko nubwo icyumweru cyangwa ukwezi ubona ari ibintu birebire ariko ubuzima ni buto. Muganga ndetse na Danielson bagiye gusezerwaho barashyingurwa. Nyuma rero ubukwe bwa muganga Reyes na Grace bwarateguwe. Grace yazanyweho ubukwe burubere bategereje Reyes. Mu gihe kimwe ariko aho Joe yari yaragiye kwihisha haje umwavoka amuzaniye ibipapuro byemeza ko muganga yari amaze kuba umubyeyi we mu mategeko. Byari byishimo kuri we birenze kubwo yari amaze kwemerwa ko yakora ikintu cyose ashaka. Ubwo rero nta gutinda yahise yiruka aho ubukwe bugiye kubera bwa Race na Grace ngo atware umukobwa yari yarakunze. Muganga mu modoka na Joe ku maguru ye batanguranye kugera aho ubukwe buri bubere ariko birangira Joe amutanze atsindira Grace. Abari batashye ubukwe bamenye ko muganga nta kindi yashakaga uretse imitungo yo kwa Grace nta rukundo rumurimo. Aha buri wese yemeje ko Grace na Joe bashyingiranwa maze nyirakuru wa Grace utarabishakaga arahasibira. Joe na Grace baje kubana maze nyuma muganga Race arafungwa kubwo ubwicanyi yakoreye Doc. Iyi nkuru irangira Joe abaye muganga ukomeye cyane ku kirwa ndetse nyuma we na Grace baratunga bagatunganirwa. Wakoze kubana natwe na Rivette iradukunda iyi ni One Nation.